Nta tetero nta mutuzo, nta tetero nta mutuzo, nta tetero nta toto. Nari guhera he ntekereza irerero kandi narateraga nkiyikiriza. Abakabaye barampozaga nibo bampezaga. Uwo negeraga wese akanyitaza, uwo nasekeraga wese akanyihunza. Ijoro ry'umwijima rikansanga, nitegereza ibitereko by'amatabaza uko bigenda biba imisago. Ese ninde wakumva intimba afite akaza akampoza y'amarira? Numvaga nkumbuye twa duhozo twahogozaga ibibondo. Nari nkeneye rya jwi ry'umubyeyi wari wuzuye ibambe kuri ka gasusuruko ka mu gitondo, akazuba gatamurutse, muri rwa rukundo rwanteraga gusara no gusamara. Narakubonaga nkasizora nkasekura umenesha, wahoraga umenyesha ibihe by'ihinga n'ibiba, ukamperekeza nkushonje, ukantungura umpobera, nanjye nkagukumbura mu mataha, nkashungera bavutira, nkitegereza ibijishwe byakoshwe bizira kuribora. Nicaye ntekereza iby'ibihe bavuze, nikanze urwo rugori wasize. Ahihi, nguko uko iminsi yuzuye urwijiji rw'ibihu n'umuyaga mwinshi, amahindu n'urusaku binzibiranya amatwi binziba amazuru, maze nsiba uwo mutuzo. Mbona igisa n'ihururu wagiyemo cyihutaga cyane, nsama nisanga nasigaye muri urwo ruhurirane rw'ibitaboneka. Natewe ntiteguye, ugenda ubwo untunguye. Nakangutse numva indirimbo z'ishavu, nagarutse nkenyerezwa mu ruhavu. Menya ubwo ko ugiye utansezeye, utaretse ngo nkushengerere, nkwiture nkutaramire, ushire impumu nanjye nkushyire igorora, wizihirwe yibagirwe imvune zose naguteye. Itariki nk'iyi wari umunsi w'ibikomere, ishavu n'irungu byinjirana nanjye mu iruhiro. Urupfu runtera mvuye kurambura mu mvura y'ubujojo yagwaga nk'iy'umugwajoro. Iyo nkuru mbi zinsanga imanuka ku ruhimbi igera no mu ndaro, iramperekeza ingeza no ku irimbi. Ndara nsara maze nsarara ijoro ryose. Uwo ni uwaririye abe kuko batakiriho. Nanze guhora kuko sinahora, ahanze ijoro amaso ngo rindengere, nsaba kugirirwa ibambe. Iby'ibihe byaranze urugendo rubi ntazibagirwa. Enda yemwe, cyo nimundeke ntereke nduhuke, nibuke ishami nashibutseho, uho amafoto ibihumbi atagarura, isimbi ryazize icyo ritakoze, ryahowe icyaha rishyirwaho icyago ritigeze. Ndirimba agahinda, ninde wanyumva? Ndira amarira atembe, ninde watambuka ngo ampoze? Bose ko banshizeho, ninde nsigaranye? Nubwo umutima wanjye wari usaritswe n'amaganya, amagana y'abambuza gutambuka yose hose angose, ubu ndi umutegarugori ubereye urwamubyaye, udakangwa ngo atwarwe n'ibihe byahise, ngaheranwe n'agahinda. Ndi impinyuza bananiza, sinyihagarika umutima, none wowe urinde umpagarika. Ndabwira ba bandi banjyaniraga inzara, nkarara nzerera inzara itsinze ku muhanda, bagahigima bampimbira bakampiga bampigira, ntatega urugori bakantetereza, banteganya munsi ngo nzagwe ku gasi. Abo bose bamvugaga, bakantwena banyega bakakuranwa barushanwa kunyita amazina. Nzabarembuza mbakure ku izima, mbaratire abo nareze babonye ubuzima, mbasogongeze ku muti uvura ubukene bwo kubaho udatuje ku mutima. Abo duhuje umurima nzabakenyerera mbatahire ibirori, batume guhahira mu iguriro ry'umugisha wera ku giti cy'umurimo. Ngiryo ishema ntewe no kubaho, ngiryo ihame ry'ireme ryo kuba umunyarwanda. Ndavugira wowe ijwi ryawe ritabasha kurangurura, ndavugira wowe utagira kivurira. Humura, ikimenyetso cy'uko wasigaye ni itangiriro ry'ubundi buzima. Nyuma y'umwijima hari icyizere kirema. Reka abandi bahemuzwe n'ibihita, wisaze usazwa n'ibihe byahise, wishavuzwa n'ibishira, gira ibyiringiro by'ejo hazaza. Yarubakorera mu nganzo ho mu biganza hazira ubwanza. Cyuzuzo Rosine. Mukomere.